biriye musigaye mugiye tujye umuduhamagare tubifate nyine muze muhora mubiri ngirango nuko yes kandi nizere ko mumeze neza cyane mwese amuri hose ubice bigiye bitandukanye uherere mu majyepfo amajyaragura sezonetse mu burengera bwaryo nizere ko mwabashe gukora subscribe turayikora uyu niwe mwanya kugiye tubasha kubana mu biganiro byacu bya buri munsi ngiye ni giti mubisanzwe kora subscribe nyamuneka kuri televiziyo yanyu Souvenir TV shows bene umeze neza sen na bihera hera gusa nyine ubundi iyo umuntu agihumeka umuntu abazima yego abameze neza ibindi by'ibibazo ubisiga ku ruhande upfa kuba nyine umeze fresh kuko ari abantu benshi bakakanya bamaze gupfa bavuye mu buzima kandi bafite n'amafaranga bafite amazu bafite amamodoka kuba ngiye bakakanya ni mari kabisa kibarone cy'Imana amen so Souvenir ni byinshi cyane nakubajije ariko umunsi ndagira ngo byibuza nabadukurikiye kuri Souvenir TV show televiziyo y'abanyarwanda n'abanyamerika abantu bose bashobora kumva urimo gukinana n'abantu gusuhuza shemusa umufana ukomeye kuvibatsinda arambira ngo senjya musuhuza ndamusuhuje kabisa ahereye batsinda ibere batsinda he nahabwo n'abantu nyarwanda bose muri rusange bose ndabasuhuje bari muri America Australia ba Breze ba Yvette ndabasuhuje arundi mu mama ba mu Holland ruko naje nibuka amazina ye bantu banete ni benshi rero bose mwese ndabasuhuje cyane kabisa okay Souvenir ese wenda udukomeje kuri aho kantu kabafana ubundi ubona bagufanira iki nubwo umuntu akamukunda ubundi nabwo nanabita bafana nini ahubwo ni abakunzi banjye kuko ni abantu bangira inama n'abantu bajya mu comment bakandika ibitekerezo byabo bana rero bari abantu bakomeye kuko njye mfata umwanya nkajya mu comment nkareba ibintu banyandikiye nkasanga harimo inama nyinshi ese waretse ko ari agakecuru ese wakwiturije wakwishakiye akazi ahubwo abambwira akazi ariko mujye mukandangira mumbwira ati hano rwose hari akazi kanaka bigende neza kwindimi ngerageza imibare kariyo nize ekonomika ari uko ubumenyi bw'isi ni uko ubundi busanzwe bwiza iki nize nyine sinabivuze se imibare economics and geography okay math economics na geography yego ni byo nize rero ni byo nasohorejeho nyine okay Souvenir ejo bundi nakuguyeho ahantu abamuserero wa danje nibare mona gacupa oya mumene nzaga mu maso bira bino wankoreye bino wankoreye dore nanubwo nari nakera numusire jo ari wabikoze ariko man waranme mukiye kuko naraguhamagaye ndeje barambiye ngo ugiye kuza muri ziri yanshi uvuga ati none wowe rero n'undi nanye ndi hafi aho ndi kumwe n'umuntu yego hanyuma dusubira ko numvaga ko ibyo twumvikanye niyo nubwo bya ako nari nkiri mu kazi waruri mu kazi akazu kankoreraho gute nyine nyankiri mu kazi no kuvuga ngo wahuze ibintu wakora wenda nk'ibisanzwe ibyo murangira akazi wa bya nyabugogo harimo abarwayi oya akazi ndagafite ushaka kubafasha ugende mu masoko harimo abantu babasabiriza ubakorera ubuvugizi ikibazo gihanije cyo kugaragara ko uri n'umuntu kubifite ibintu uri gukora bya daje aho kwiruka inyuma y'abantu ushyira ubuzima bwanjye hasi ntabwo ariko bakora akazi imana ahubwo uri ubunandakaje bya daje sorry kabisa yo mbyibutse mita numva aho unyorohera wankumvise wamenye inzoga mu mazi ndavuga nti karabaye inzoga ni wa mukecuru wa mukecuru ya yarubiye yayinyweye koko yayuzuje ngiye nende kwinywera amazi yari urumva nende kwinywera amazi ko n'ubu ngubu urabona ko hano bari igicupa ruko yashizemo arantu fata jibu asukamo dukeya ubundi nkagenda ninywera kuko amazi ni meza niyo mpamvu nyakunda okay ariko ubutanu bose bagira ntabwo ari fresh man ubuzima bw'umuntu ntabwo ari ngombwa bwose buze hanze babwiye so mu minsi mikeya makuru mfite agiye atandukanye nuko hari umukobwa wundi ukivuga umukobwa kugira nkorohereze abantu bagiye babyikiranya ariko wenda umukobwa we nimba abantu baramubonye nimba bataranamubona sinzi kuko sinzi imikorere yanyu niyo mpamvu mfashe umwanya wo kubakereka yo nomba tubanurira iwanjye umukobwa nimba bataranamubona nibanamubona uwo mukobwa ariko ahangaha uracumbitse
hano impamvu miti wanje nuko marara kandi kwa macumbetse nibikwemerera wowe uvuye iyo ngiyo kugasozi muze kuneza akaduruvanye yego mba kumuvandimwe kuba mba kumuvandimwe nimba mbwiye ati umuseze mu rugo kontrole ibintu byose bazagasanga ibintu byateye hejuru hejuru nkuko uzi ku ruhande byagenze ntabwo ari byo babisaro rwo nitwararike nimba urugo barunsizeho nitwarire nk'umuntu uri mu rugo nyine mba ninge boss wa hari yajyahana kuko nta kintu wazumbwira niyo makosa wakoze rero so ibyanyu mubano wawe nawe bihagaze gute niyo cyo nayo nyivuga rero kuko abantu tabyitiranya ntabwo uri ari sherwa niyo ni umuntu wanyihamagari kwinomero ku kiganiro kumwe njye ntivuga aramamagara arambwira ati ese birashoboka ko naza ukureba ndakwase namaze ase kundeba gute ati ngiyewe mfite utuntu turi mu rugo n'umuceri amavuta ngiye mba nifuza kuba nakuzanira tugasangira rwose utuye muri hafi hano aya aranga atatuye mu Bugesera ngomba yambwira izina mu Bugesera yurenze mu mujyi za Nyamata umva yamwe atoke nari bimba bitakugoye uzaza kumbaga nyiza n'amahirwe ubukaraza ubwa mbere yaranzanira ura mwaje bwari ubwa kabira haje yaza kanzanira kabisa n'umwana mwiza agomba no kumushimira ngo namwamutesheje umutwe mugatuma avuga nabi ariko si byo tumuje mumwihangana nuko ni uwo mubano ufitanye n'uri ya mukobwa nabindi kuko ngerega ibintu by'inkundo sinakubwiye ko namwendetse none se ego wenda mbonera gusuza mutoni inshuti yanjye magara urumva ariko nariyana umukobwa we abo ni iki cyawe noneho rero abo uriya iyo tuzi inshuti magara aba inshuti magara nuwa muntu ushaka kugira ikibazo nkamubwira nawe yagira ikibazo akambwira rero nibwo bucuti buhari nuwa muntu ushaka gutaka ngo ndarwaye akahita aza kundeba bwa mbere nuwa muntu ushaka kuvuga ati ngo ndashonje akambwira ati ngiye mu rugo hari imvange muri rusange urumva ni inshuti ya hafi yanjye nuko nabisobanura yego muri make ni inshuti yawe bo nta situation ushobora kubaho kuryo byashika yuko wenda urugero nk'imvura ihaguye kibazo nkumajije nawe narakibajije yango nkompare so imvura mutsiguye ari wawe kwakunda abayaje avuga ati nkuza nibyo kurya cyangwa nzane uhagaritse gato urumva yewe renyiri kukubwira nuko abantu bambyitanya ariko uramukobwa n'icyo n'icyo kandi kuvuga deja kuri mutoni tanishuti yanjye magara inshuti yanjye nkunda ndanamusuhuje n'ukuri mutoni arabizi babivuze neza uko nagiye mvuga babandi bo bakenda nkavuga ba Yvette nkavuga abandi n'abandi n'abandi bose b'inshuti zanjye nawe ndakuvuze Elize ndagusuhuje reka nigire cyane gire nka ba jihad umushu Ati ndabasuhuje kareka twaguhonda nanjye ntabwo nabyemera so nanjye kukubaza ku bijyanye nuko wenda imvura mutsiguye ari wawe uriya bigaba ngombwa yuko wanjye se cyora mufana wanjye uriya wasanze mu rugo uriya aguye ni nk'uko nawe iramutsiguye ari mu rugo inzu mbamo n'umuvandimwe ifite saro yarara muri saro none twakwicara tukaganira muri saro ntabyirari gute na mani nakugirira ibyo byira nako byaza ku muntu nta mukunzi okay njye ukimbira ngo uri umukunzi wacyo uri umufana wanjye wambonye kuri YouTube biragoye ko twajya muri relationship okay bamufata mu uko nyine yego Souvenir so ndakagushimira rero kuba umpaye umwanya muto yo kuganira na nawe nimushimira kabisa kuba waje kumfasha kuri channel yanjye so katubashimiye mwese mudahwema kudukorera subscribe nyamuneka like share na comment ni ikintu kingenzi ubutagomba kwibagirwa wowe ahoherere hose wowe uri hanze y'igihugu wowe ubasha kumva no kugirwana nyamuneka gukora subscribe na kantu gatoya cyane katagusaba gutera intambwe ngo ugere kure kutume gatwara dukewa waguza tugirageza kure subscribe nyamuneka kuri Souvenir Division ndetse no ku cyomoro 150 Imana barinde yari giti